Bahaye ikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi. Nizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza nk'ibisanzwe. Uyu munsi rero muri kumwe na Natasha Kiza, ndagira ngo mbaganirize. Nakiriye amabaruwa hafi abasore batatu bari kunyandikira bambaza bati: Natasha, tubigenze dute? Kuki turi kwandikira abakobwa turimo turakundana ntibadusubize? Birimo biraterwa n'iki? Uyu munsi rero ndagira ngo mbasubize, n'iki gishobora gutuma umukobwa adasubiza message zawe? Nkuko mpora mbivuga buri munsi, abakobwa kugira ngo tujye mu rukundo cyangwa se abadamu, niba hari ikintu tubona yuko cyatunyuze gishobora gutuma tuba iruhande rwanyu, ni bya bindi navuze emotion connection, nicyo kintu cya mbere navuga gituma umugore cyangwa se umukobwa yegera umuhungu. Birashoboka yuko uyu mukobwa atari kukwandikira kubera yuko ntago ari ready kwinjira mu rukundo. Ahangaha mbisobanure gute rero. Umukobwa ashobora kuba avuye mu mubano runaka yari arimo mu minsi ishize, akaba yahavanye ibikomere byinshi bikomeye cyane, akaba afite ubwoba ndetse no kwegera umuntu uwo ari we wese, kubera yuko atekereza yuko ibyo bikomere avuyemo uwo muntu wamubabaje ejo cyangwa ejo bundi nabisubiramo ashobora kuba ariyo ntandaro yo kongera kubabara inshuro ya kabiri. Akaba ariyo mpamvu rero atari kuba ari kugusubiza izo message zawe, ushaka kuba mwakubitanye ukamuhereza nimero zawe naka agafata izawe, ariko ukabona yuko urandika ariko we ntari kugusubiza. Aha navuga yuko bishoboka yuko atari ready kwinjira mu rukundo, swate ashaka kuba ari busy nabwo mu bintu by'ishuri, cyangwa se akaba afite akazi, cyangwa se akaba afite business ari gukora muri kano kanya, akaba yumva atari tayari kugira ngo yinjire mu rukundo. Icyo rero kikaba ari ikintu cya mbere gishobora kuba gituma atinjira mu rukundo. Ikintu cya kabiri kiragoye cyane, ndashaka kugira ngo nkivugeho, ariko ahangaha ndashaka kugira ngo wowe musore ntiwiyumve yuko udafite valere, kuko ufite valere ikomeye cyane kuba wanateye niyo ntambwe ukegera uwo mukobwa, ariko umukobwa ukabona yuko atabyakiriye nk'uko wowe waruri kubiteganya. Ahangaha navuga yuko umukobwa ntago ari interesse kuri wowe mu by'ukuri. Abakobwa akenshi iyo abasore babegereye ukabona babahaye nimero zabo, ariko ukabona yuko nta suite nyine, akagucishamo ijisho akavuga ati you know what, uriya ni uwo kunteshoreza umutwe gusa, akakwihorera ugatwara izo nimero ze mu by'ukuri ariko atari interesse. Bitavuze yuko nta valeri ufite, kuko urukundo rwawe ni urw'agaciro cyane, ejo cyangwa ejo bundi n'uwo warushyira mu by'ukuri atari uwo nguwo utaruhaye agaciro, uwundi aba afite valeri yo kuruhereza. So ni ukuvuga yuko ntugomba gucika intege kubera yuko uwo nguwo mu buryo bikugaragarije yuko atari interese kwinjira muri urwo rukundo, bivuze yuko isi irangiye. Hari abakobwa bari ready cyane hano hanze bagomba kuguha urukundo kandi ukarwakira ukakugwa neza, aho kugira ngo utumwanya wawe kuri uwo mukobwa kwereka yuko atari interese. Ikindi kintu cya gatatu hano kizaranga uyu mukobwa ni iki? Niba ufite ingeso yo gukoresha text message, ukoresha turiya tuntu bita emoji, sinzi uburyo batuvuga mu Kinyarwanda, ku muntu waba ubizi yatunyandikira hasi muri comment akansobanura uko babivuga mu Kinyarwanda. Emoji ni twa dufoto tuba turi muri telefone, ukabona ubyutse mu gitondo wohereje imitima nk'igihumbi, cyangwa se wohereje utubizu twinshi, wohereje uri kumukobera. Abakobwa suko nguko wubaka emotions zabo iyo utangiye kohereza ibintu nk'ibyo ngibyo. Akenshi babona yuko nta mwanya wabyo, aho gukoresha ibyo ngibyo wakoresha amagambo makeya nayo asobanutse kugira ngo umufatishe. So iyo ufite ingeso yo kohereza emoji cyangwa se ugafata ama video ukamwoherereza, so udakoresheje amagambo yawe cyangwa se ngo muhamagare muganire, ariko ugasanga ibintu byawe byose biba birimo emoji, biba birimo ibintu nk'ibyo, nta mukobwa n'umwe wifuza kubona ibintu nk'ibyo ngibyo. So icyo ni ikintu kimwe kiranga umukobwa wanga gusubiza ama message, iyo abona yuko ukoresha mu by'ukuri ama emoji menshi cyangwa se amafoto. Sometimes bamwe na bamwe bohereza n'amafoto bambaye ubusa, ugasanga umukobwa bicishijemo ijisho, ukabona nta nubwo
bimufatiye umwanya wo kugira ngo yongere asubize message zawe cyangwa wohereje amavideo yawe, ibintu nk'ibyo ngibyo. Abakobwa rero muri makeya 90% ntago bishimira text message nk'izo ngizo. Ikindi kintu cya kane ahangaha nakongeraho, niyo wandika kenshi cyangwa se ugahamagara kenshi, ukaba nkaho ari wowe wenyine ku giti cyawe urimo urivugisha. Wari wabona utangira conversation wowe wenyine kuri telefone, waramutse gute, umunsi wiriwe gute, ndagukunda, ukandika ibaruwa ingana gutya, wohereza wohereza. Kandi reka tuvuge nko kuri WhatsApp, urabibona yuko iyo umuntu yakiriye message yawe kenshi ubonaho turiya tu check tw'ubururu. So iyo rero wayibonye yuko yabisomye ya ukabona ntagusubije, nuko uba usa nkaho uri kwivugisha. N'akageso kawe muri make yawe ufitiye, urandika ukandika ukandika, waba ufite n'umujinyi ukamwandikira, wabonye uburyo nakwandikiye ntunsubize, ibi bishatse kuvuga iki? N'agasuzuguro, sinzi impamvu iki udafata umwanya ngo ngire. Ukabona usa nkaho uri gukora intambara wowe wenyine muri iyo room y'ama text message. Guys, abahungu nabagira inama yo gukontrola iki kintu. Iyo umukobwa akikubonyeho mu by'ukuri avanamo akarenge cye hakiri kare, bishobora kukwicira ibintu byinshi cyane kubera amagambo udashobora kuba uri gukontrola, kubera umujinya urabona uri kumwandikira, peut-être yibereye mu bindi cyangwa ari bize cyangwa hari ibintu byinshi yibereyemo, wowe ukagumya ukubita hariya kuri send send send. Mbere yo gukubita kariya ka send, ujye ubanza think twice, ubanze ubitekerezeho inshuro ya mbere ya kabiri mbere yo kubimwohereza. Icyo rero ni ikintu nacyo navuga ko kituma uruzinga identite yawe, umukobwa akagucishamo ijisho, umukobwa akavuga ati reka reka n'ubundi niko yabaye, aranyoherereza igitabo, aranyoherereza ibintu ari kuntuka, so ngomba ku nta mwanya wabyo. So icyo rero ni ikintu kimwe navuga yuko iyo ufite iyo ngeso yo guhamagara cyane cyangwa se yo gutextinga cyane umukobwa kandi wivugisha, ubona yuko niba kohereje ati waramutse ati nange naramutse, akakohereza nk'ama message 5-6 umukobwa atari yasubiza, ya aho ngaho nuko ugomba kumureka nawe agashyiramo akabaraga. Mu by'ukuri nibyo njya mvuga buri munsi, umukobwa agomba gutanga 50% n'umuhungu agatanga 50%. Wowe musore ntago ari wowe wenyine ugomba kwandika cyangwa se kujya muri iyo room yo kwandika wowe wenyine. Niba utabona yuko umukobwa ari kugusubiza, ni kubera iki ushobora kugira ngo ukomeze koko? Aho ngaho niho ugomba kwihagararaho nawe ukavuga uti you know what, agomba gukora nawe kugira ngo anyereke yuko uru rukundo ndi kumuhereza rufite akamaro cyangwa rufite icyo rutumariyeho twembi. So iyo rero ni ingeso ya kane navuga yuko ishobora gutuma umukobwa, impamvu zituma adasubiza message zawe nuko usa nkaho wivugisha hariya muri iyo room yo gucatinga cyangwa se guhamagara kenshi. Hari igihe habaho kaya abasore nabo baba basa nkaho abakobwa babitayeho cyane, ukabona noneho babona yuko babitayeho cyane, wowe musore niba umukobwa kwandikiye ukasubiza ijambo rimwe uti uti okay cyangwa si good cyangwa se uti ese wiriwe gute sheria, akazi kagenze gute, uti neza, ukandika ijambo rigufiya cyane ku buryo umukobwa ahita ava mu muri iyo mude yo gukundana, kubera yuko abona yuko muri makeya niwe ukwitayeho cyane, niwe ubaza uko wiriwe, niwe ubaza ibintu byose, ariko wowe urasubiza ijambo rigufiya cyane. Umukobwa mu mutwe we rero yita kiruka nkamara avuga ati uyu muntu ashobora kuba afite abandi, kubera iki njyewe ashobora kunyandikira utu tuntu tugufiya kandi tudasobanutse, ku buryo niyo nabaza ikibazo ashobora no kumara iminsi ibiri cyangwa itatu yansubiza akansubiza ya okay cyangwa good cyangwa bye, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo rero ni kimwe nabyo nshobora kuvuga yuko bituma umukobwa acika kohereza message cyangwa se gusubiza message zawe. Ikindi cya nyuma hano nakongeraho, iyo wohereza umukobwa message ukabona yuko atazisubiza, nuko bishoboka kuba mu biganiro uganira cyane hari ikiganiro kimwe uba ugwibandaho cyane. Reka tuvuge yuko icyo kiganiro cyawe akenshi usanga kiganisha mu cyumba. Ibyo biganiro byawe rero bya buri munsi umuganiriza muri make akeneye kugira ngo yumve ko muganira n'ibindi bintu, mubase n'ukuntu yiriwe. Burya abakobwa kugira ngo
cyangwa abadamu kugira ngo ubafatishe ntago ari kiriya gikorwa gusa kimwe kigomba kuvugwaho ugomba kumutegura mu bitekerezo niba wohereje niyo message ukamwibutsa ko ari mwiza ukamwibutsa yuko ibyo akora ari ibintu byiza ubishima umubwira uti nishimiye uburyo wankoreye kiriya gikorwa nishimiye uburyo wantekeye nishimiye uburyo twasohokanye that's how utangira nka conversation aho kugira ngo ikiganiro gitangirire kuri mwaramutse kiganisha tujuru mu buriri every time uri kumutextinga ibyo ni ibintu bibacineye cyane ku buryo bavuga ati nubundi iki kiganiro nzi aho kirimo kiraganisha nta n'impamvu yo kugira ngo ngisubizemo kuko ndabizi nibi biganiro arimo aranganishamo nta kindi kintu kizima ntafitira arimo arambira ntarimo arambira yuko ankunda ntarimo arambira yuko tuzabana ntaribwo nta kintu kimwe ari kumbira kabisa ndi kwibonamo we no ikiganiro cye cyose kirimo kiraganisha gusa mu buriri uga sanga rero umukobwa ntabihaye agaciro muri makeya ni nayo mpamvu bishobora kuba bituma adasubiza message zawe nibingibi rero nabateguriye ibintu bitandatu bishobora gutuma umukobwa atabasha gusubiza text message zawe niba ubona hari ikintu rero kimwe gishobora kuba cyangwa se bibiri bitatu bishobora kuba ariyo ntandaro yo kutaba yasubiza message yawe go ahead bihindure muri makeya kugira ngo niba utabonye na chance yo kubana n'uyu mukobwa nuzaza ubutaha uzagerageze ukosore iryo kosa kuko byagufasha cyane kugira ngo utangire umubano wawe neza n'uwo mukunzi wawe mushyashye cyangwa se uwo nguwo muri kumwe nawe naho utaha rero Imana ibarindaho muri hose ciao ciao bye bye.